ndetse no kumunsi wejo kwa gatanu nibwo squad yose ishobora kuza kuba ayuze kuko niyo ni no mpamvu ubona yagiye kuri ba ku mbuga nkoranyambaga z'IPFL ntabwo uri kubona amashusho yawe mpamvu utabona amashusho nuko squad ntabwo iruzura ndetse yewe n'abatoza n'umutoza mukuru urabizi ko nawe ntabwo arahagira niyo mpamvu navuga ko rero imyitozo nubwo yatangiye kuranirwa IPFL ariko ugeranyije na mukeba wabo ntabwo urwego ari cyangwa se nivo bariho uhamwe umutoza arahari abakinnyi bose barahari uretse nibura ababo barimo baravuga gufinaliza gusa diriza bugo tivuga Rayon Sport mugiye kwana rwa APR babiri nibo bari batangira imyitozo n'abandi none n'umutozo ugomba gutoza abo bakinnyi we nta uhari abona muri Rayon Sport ho rero imyitozo irarimbanyije ariko ku munsi wejo muhinga ukomeye cyane Jonathan Ifunga IFASSO abareyo batezeho kubogereza amaso nkuko termezo muri iminsi zibivuga ku munsi wejo nabwo yakoze imyitozo ikibazo cyabakihe Reagan wari wakurikiye imyitozo mu nzovu no kuvuga ngo ukuntu biteye ku munsi wejo imyitozo nerekeje hariya mu nzove Axel ari tubwiye buryo ngo nibahita mu nzove ngo ni mu nzove gushyiramo ubutine ku ivumbi ryinshi ryari kugira ngo abantu bagereyo babyita ubutine cyangwa isaku aho kugira ngo uvuge ngo mu nzove ni isaku nyejo nyejo mu nzove cyangwa babyita stress stress of Jonathan Ifunga IFASSO we nibwo yaragize ku kibuga neza imyitozo imaze nk'iminota 10 ahita azamuka birumvikana ajya ha handi bahindurira muri zira kontineri akoramo imyenda yari yambaye ishati y'igitenge irimo amabara ya orange hanyuma n'ikabutura nyine nawe y'igitenge bisa niyo shati harimo n'utundi tubara tw'umweru ikabutura kabisa kagufu kuntu nyine bimwe by'abastari by'abakinnyi ni shati yafunguye ibipesu bibiri byo hejuru kwerekanye niko agatuza gasatuyemo ameze neza cyane so aragenda amaze guhindura imyenda urumva byamutwaye n'indi minota 25 kugira ngo aze ibibaye 15 ukurikije abandi aho bari bamaze gutangira imyitozo so aramanuka rero aza ku kibuga umutoza abaramubonye aramwe ati ngwino hano so aragenda barahagararana aganira n'umutoza mu kuganira n'umutoza tubona umutoza amweretse n'urutoki ati subirayo nyina mubwa muri vestiaire donc hari abazi mu nzove hari kontineri nyina bakinye indura y'imyenda mbona nyine IFASSO ntabyakiriye neza ariko nyine arabyubaha arazamuka kuri escalier mu kuzenguruka rero aca inyuma nanjye nari nicaye handi muri VIP hejuru kuri kontineri mpita manuka kuri za escalier njya kumutegera inyuma nyine tamwe bigenze biteye ndambwira ya umpe arambwira ati no ahita azamuka nyine ubona kabisa ari frustre mu maso ubona atishimye aragenda yicarayo arategereza imyitozo yabirarangira ishojwe nibwo yongeye nyine kumanuka yambaye imyenda ye so byaneye amatsiko rero gukurikirana ni iki cyabaye cyatumye IFASSO akererwa imyitozo ku buryo umutoza yanga nuko ayikora IFASSO burya ngo ni umuntu uri timide cyane mbese ntavuga ibintu byinshi Axel yarabivuze mu kuva yatangira gukira ngo ntaravugana n'abantu ntavuga ntabwo yari kwivugira ngo kuko nubwo amakana ngo nituvugana yavuze no abikoresha ikiganza n'umutwe azunguza umutwe ntabwo nanumvishe nijwe kuko n'umuntu azunguza umutwe nyine nagira n'ikiganza ati wapi IFASSO bamuhaye umushoferi ugomba kuzajya mukura mu karumuna acumbitse hariya kwa perezida ni naho n'umutoza ari rero niho baza kumukura umushoferi wa Rayon Sport akamuzana mu myitozo sasa icyabaye IFASSO baraje ubundi ngo agomba kuba abasanga igahanga hari hafi ya hari gare naho ngo afata akamoto kakamwamutsa hano kuri Nyabarongo n'Akagera ntabwo ari Nyabarongo hariya ku kiraro bihagera akanyaru kawe Nyabarongo biba byamaze kubyara Akagera buri abantu barabyitiranya
geographically hariya kuri kirakira rubura kara nakagera eh nuba ngo akanyaru kaba kamaze kwinjiranamo nyabarongo byabyahereye handi hirya imageragere muri cyakishanga cyamageragere buri hara niho bihurira bikagera hara kuri kukiraro byamaze kuba akagera so icyabaye rero Lorenzo nuvuga ngo abashoferi nabo bakoze ikosa baraza barinde bagera igahanga bataramuhamagara none bageze igahanga aho basanzwe bamufatira baramubura kandi amasango y'imyitozo yari ari hafi kugera ngo bahita bishyiramo ngo buriya ngo yajyanye n'umutoza kuko umutoza nawe afite umushoferi we uza kumufata nyine bahise babifata y'icyemezo bataramubajije bahindukira none ifaso abantu amasaha y'imyitozo agiye kugera abarabahamagaye ese bite ko mutaje kumfata ubwo bari bagarutse hafi bageze Kicukiro Kicukiro hano hafi nyine Kicukiro hano Kicukiro santu bitumanuka hino tangiye gufatira Uganda ijya za gatenga ikomeza Nyamirambo so bati twahageze turakubura ifasa ati ahita amagara nyine perezida abantu bagomba kumpamagara ni bamamagaye none ngo basubiye perezida ati rero nibahindukire none habaze bagufate babarahindukiye ubwo urumva niyo ya minota 15 babarakase nawe bafashe akamoto bahurira igahanga babaramujyanye n'i Nyamirambo mu kugerayo umutoza we ntiyari azi ko ibyo bintu byabaye nyine izo vaye kuburana tusa umva rero icyo yamushinjije amusubiza mu myitozo aramubwira ati wowe ikosa wakoze iyo uba wakarabye kare ukaba wabyutse ntwari kuza mu modoka yanjye kuko n'ubundi tuba turi hamwe bakatujyanirana ntabwo bari bubura umwanya wo kugushyiramo uwari umuntu umwe ubwo urumva n'akazi kabaye muri logistike nyine mu kubipanga kugira ngo uzajye ujyana n'umutoza ifaso rero ntazi ngo kwisobanura burya ifaso ati niba batinze kumfata atoya ati niwo watinze ge wowe watinze kurya yabyumvise nka excuse ntiyamwumva ariko impamvu atamwumvise nuko yavuze ati iyo babyutse kare aho ngaho uturuka niho nanjye narindi twagombaga kuba twahagurukanye ifaso rero bitangira bitameze neza abafana barebo bati umutoza wacu turamwemeye atafite igitsuri uremwe mu isesengura mugaragara nawe abandi bati ubuse Ryan natangiye kudutekereza umukinnyi umutwe atejo mundi nabo frustre afite verdict biganiye very simple biganiye jewe mu munota umwe Jonathan ifunga ifaso impamvu zose yaba yagize ikintu gikwiye gushimisha abari bakaba proud of themselves of their club of their head coach nuko nibura bafite inyarwanda kigiye cyo cyinshi cyane bafite icyo barimo kubona mu mutoza Zerifani batabonye muri hari ingingo burya hari ingingo ibintu byinshi bamushinjaga n'icyo yaburaga iyo autorite nta gitsure icyo gitsure nyine abakinyi bari like bari bafite ubwigenge bukabije umutoza niba atazi situation y'umukinnyi yemerewe kumuza gukora imyitozo mu gihe yakerewe akabanza kwisobanura yes kuri ifaso afite impamvu ze zumvikana niyo mpamvu nyine bitaraza gukururuka ngo bikomeze bigere n'uyu munsi ngira ngo n'imyitozo agiye kurangira hari bamaze kwirekonsiliya right yagumye hejuru ahubwo babananye imyitozo yaratekerezako rero kubera ko ifaso ibyo byumvikanaga n'umutoza akaba yari afite impamvu zumvikana zo kumuhagarika kumuza gukora imyitozo uwo munsi kubera ko yakerewe ibyo ni ibintu birangiye uwo munsi ni ngo ni ibisanzwe bakareba ikibazo gihambaye hariyo nabonye bashatse kuvuga ngo ni kesi ngo yamwagira umutoza nta kibazo ahubwo ni message no ku bandi bakinnyi kuko nuvuga ngo umuntu agomba gutekereza akabira avuga ati niba umukinnyi nk'uyu nguyu waje abantu bose bamurangamiye bamutekereza nk'umukinnyi w'igitangaza umutoza wa Pere amaze kugerekana none aha reka turaje tubaza amakuru isaha ya kabiri